byaba byaraciyemo mani buno uko ubibona uko buriya rero mba ndi kwidandariza ubunyobwa ariko mba nahanye n'agacupa ndasomera nyumbane reka mana yanjye nese mubeshi none se kugira ngo wige uwo mushinga wo gucuruza ubunyobwa kandi ndi kubona watsapfe ikote ibiki mana yanjye agasaha ntiwarora iyi saha yo ntukajya uyivugaho wakinubira heza nimba ari mwebwe bandi bitwa papa cyangwa sinzi mana yanjye bari abapapa nera ikirenge mu cyabo uko ubibona do kuva hasi kugera hejuru wavuga iki se mubyeyi nawe si ureba ndabona mwifunze ntari bigose ibintu bimeze neza kugira ngo umuntu abone ukuntu yigera ku muhanda agacupa komba gatanya ariko kuko kareba gucakara nahenda mana yanjye ni hatari kabisa ameze gute cyuki byaje ucaba ariko mana yanjye ubu sari icyo utabona nese ubure cyakunda mbere wangu imana ngenda nakwemera nigeze gukundana kera epfi ko wanyibagiye byaje urabyemera mani ngewe nkunza nezanga twikomereze mwaragiye tunakwemera uzigenda gushakiye ni kirekire ahubwo turi kumwe niba zanga muzemera wobyira umukecuru wumvishe goroba ndamugwa mugiye ko kabose ubwo ndahagera mana yanjye niko bimeze ubu kabugiye ku kazi ubu ngubu nagiye ikindi cyacu kinakubwiraga ahubwo mu minsi nk'itatu no gushaka amadolari nka veni yo kuntwerera ngewe nakadukeye kandi wanje gutwerera n'itegeko ewana ndi kubona ufite injuga za karita none se buriya bitewe n'amagambo yawe ntago ubwo bunyobwa buri umukiriya wese yaza akagura mana yanjye ku munsi nkaranga ubw'icumi bukarara bushize nubwo mbona ucya nicuriza ubunyobwa do iri ko tubona byaturutse hese naho ndi kubona ari amadolari mana yanjye byavuye ku bunyobwa nyamayinga ni iki washishikariza abantu batsapa nkawe bifunga nkawe ariko bumva yuko gucuruza ubunyobwa bitabagirira akamaro mana yanjye abo ngabo navuga ko ku rundi ruhande barayobye bani bari ikintu kigiye bikorota papa wanjye ubwo ndabivuga amaniga yose mu gitondo nkabona yabyukanye udutaro reka mana yanjye uri ubunyobwa reka ibindi mbigira ibanga abakumva bumvisha ako kantu ahubwo papa wanjye tubonane goroba